ko tigero avuye muri America wabaye muri America mu bazungu agakorana n'abazungu akabakuramo amafaranga ari abazungu ko tigero ni agatwiko akora amafaranga ngo kabiba aya narabigo nabivye warabivye abazungu urumva ngo ruzaje wibariza melody tuntu oya ahubwo noneho ngenza yamubaza bagufataga mu mukire umurume amakuru duhanganye bose wanje koko uranyicaza nige gute ndabona kuri kamera koko umbare ubwire ntabwo ari byo reka wenda nabisobanure kugira ngo n'abantu bose babyumve akubonye mu ndege uri kumubaza da ubwo rutya muri kamera neza ngo baze erega ni nakibazo koko ubaye gatoya yego yego icya mbere manze nkore clarification ako kantu yego ntabwo ari kwica ku itangazamakuru oya icyo gihe babaye sport yego kugira ngo tutaravamo muri icyo cyumba bansobanure neza nakabazo k'amatsiko harimo na PlayStation PlayStation zizaba zihari mo hariya nabo zirimo zirimo cyane nyinshi ato nta kibazo twikomereze ubwo zirimo twikomereze nyamero tagiye kujya yikina none atuje siko ari cyo gikomere ngo afite ariko yele kora hano rwose umukijije ibikomere byo mu bwana ntari kubura kukubaza nubwo rwose abantu bari bazi ko ntari bukibaze cyane ko ayanjye ntarakinyira ariko ibintu byo kujya kubaza ikibazo ukabanza ugakanga ukabanza ugakanga gupfa gukoma amashyi biri bugorane nta ruhare rukomeye ubona wagize mu bushyamirane bwa Bruce Melody na The Ben mukoresha imbuga nkoranyambaga muri Samsung 250 twabashyize igorora do buri munsi turi gutanga gigabyte 5 za internet ya Mango 4G ku buntu aha ni ku 10 ba mbere badufollowinze kuri Twitter, Instagram, TikTok ndetse na YouTube channel yacu hose ni Samsung 250 i Rwanda akarusho kubakurikirwa n'abarenze 1000 kuri konti zabo bwita aho turakuba kabiri tuguye gigabyte 10 ikitonderwa twandikira kuri Instagram yacu utwereke ko dufollowinze aho hose icya kabiri uratwemerera kugaragaza kumbaga nkoranyambaga za Samsung 250 ku iyo internet twayiguhaye igihe cyose wayitsindiye ku bindi bisobanuro watwandikira kuri izo mbuga nkoranyambaga cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788 31 3891 turi muri Kigali Universe nyubako iherereye hejuru y'indi nyubako yitwa Chic inyubako izwi cyane mu mujyi wa Kigali ikorerwamo ibikorwa by'ubucuruzi bitandukanye ariko na Kigali Universe ngiye kubereka y'umushoramari Coach Gaye ni inyubako itoroshye cyane ikorerwamo ibikorwa bitandukanye tuje kuyireba aho ibikorwa bigeze byo kuyubaka tumenye sonde uyu mushinga uteguye ute ukora ute uzunguka ute ubarizwamo ibihe bikorwa birimo nk'uko bubireba mpageze bwa mbere ikiraro kizamuka kuri inyubako ya Kigali Universe kikiri mu ikorwa ntabwo kikiri gutangirwa ko cyaratangiwe ahubwo kiri mu ikorwa nk'uko muri byumve kiri mu ikorwa uko mubibona ni ikiraro gihuza hasi n'andi buhite hasi n'inyubako iherereye hejuru ya Chic irimo ibikorwa bitandukanye tujye kuganira n'umushoramari Coach Gaye wubatse ino nyubako unahagarariye kompanyi yabigizemo uruhare atubwire ko uyu mushinga uteguye uko umeze aho uhurira nawe ku giti cye ndetse n'umuryango bivuga ko bafatanyije uyu mushinga turagana kandi n'abandi bantu batandukanye bitabiriye iki gikorwa nge Daniel Remani MI Empire reka dukomeze kubana nkuko nabivugaga turi kuri Kigali Universe inyubako izajya yakira imikino itandukanye n'ibikorwa bitandukanye by'imyidagaduro ni inyubako y'umunyamari Kalombe Gaye tugiye kuganira nawe mu kanya gato yadusobanura birambuye ibijyanye n'inyubako ibyavuzwe koko niyo yifatanyije n'umuhanzi Bruce Melody ubarizwa muri 155M Entertainment ariko mbere yuko nakira Coach Gaye ndaza kwakira umunyamakuru mugenzi wanjye rene muri ndahabi tuganire kuri iki gikorwa sunda kibona ate nk'ijisho ry'umunyamakuru ndetse n'umwe mu mazi muri iyi myidagaduro cyane nge Daniel Rema reka tuganire na Irene gatoya minota mike tuganire na Coach Gaye maze kugera mu kibuga ni ikibuga urebye neza ibizwi nka mini foot ariko bifite tapi iri synthetic cyangwa se ya matapi asa naho ageze
ari ya kijambere ni inyubako izagikorwa n'ibikorwa bitandukanye ariko by'imyidagaduro of course ni nkuko warubikomojeho ni kibuga cya basketball nkuko bagiye babibona ni kibuga cya football turi mu bunona bari kwabona ndi kugacunga gake gake nubwo bajya bambira ko indeshyo yanjye ngidakwiranye na football ni inyubako ariko uretse nibyo izajya yakira n'abantu bagasoma abantu twimweraga fa nagiye mpabona hanyuma yagiye atandukanye tuzajya twicara n'abasoma ku gasembe tuzajya twakira ngira ngo mukanye nibiza kudukunda turaganira na nyirubwite nyiramafaranga umuherwe uzwi nka coach Gayal aze gusobanura byinshi kuri iyi nyubako cyane ko mu byo twagiye twumva ngo yashowemo amafaranga menshi cyane menshi bagashyira mu mazina rwose wenda hazamo n'akantu kugugabya diveriseri ariko uhageze ugatembera ngira ngo mugerageze mubereka amashusho n'amashusho agaragaza ko ari igikorwa remezo gihenze byanga byemera ahubwo ikibazwa kije kumara iki ntekereza ko bimwe mu bibazo bya mbere iki gikorwa muri rusange kije gukemura nibura bumaye agapira mbere y'urutonde n'ikorera mu mujyi wa Kigali ariko kubona ahantu abantu bakora ibintu bitandukanye bari buhurire abari kwikinira akavore abari gukina akabasket abari kunywa abari kuganira n'abari kwidagadura nabonyemo sale nini kubona ahantu igikorwa cyabahurizaga hamwe bisa nkaho bigoye ndetse biranabarika mu mujyi wa Kigali nta wabyirengagiza uvuga ko noneho bibonetse ahantu duhurira kenshi benshi dukunze kwitwa mu mujyi ntekereza ko uyu mubare ni umubare mwiza Karomba Gaere yabaze ni umubare mwiza mu mvugo ku matsura kugaragara icyo ndi kwibaza urebye neza we nk'ishyo cy'umunyamakuru ranganye utubwire Dani uko ubibona ni ikintu abantu bakeneye ni ikintu kiri hejuru rashike wenda mu bibazo turibuza no kubaza coach Gael turaza kumva inyubako uburemere bwayo uko iteguye nakamanije kumara naye yashowemo birumvikana pari yo kuba biri muri showbiz birahura bitubye n'ibibazo bwa coach Gael ariko se nk'ibyo ubona wowe wirya indimi vugisha ukuri ibi bintu mugani wawe itagaduro irabikeneye kugiti cyanjye bivuga n'umunyamakuru n'ikuzura kabaro kanjye ndavuga ko bikenewe bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye zirimo kuba iki kibuga muri rusange amakipe atandukanye ndavuga ya basket ndavuga ya football yazaga mu mujyi wa Kigali cyane ko Kigali iri mu mijyi yakira inama yakira ibikorwa bya siporo byinshi urabona ko turi no mu mwaka wo kwakira igikombe cy'isi cy'abavetera ntekereza ko ilene ni igikorwa cyari gikeneye kugira nayo makipe tugira mu gihugu ushize n'igihugurana n'imwe mu ikipe yari mu Kigali muri BK Arena barambira batari ko mu bintu mufite by'ibibazo nko kwito dushobora kwitoreza mu gihe tukitegura match runaka ubona hanyuma nk'irabera bar ni rushanwa kandi giturushanwa rihuza amakipe yitwaye neza mu bihugu mu mukino wa basket ku mugabane wa Afrika bakavuga ati tuzi Kigali ariko kubona ahantu ho kwitoreza ugasanga turi gusimburana tugere deka twasimburanye turi amakipe atanu mu munsi umwe ugasanga ntago biri bukunde ariko ukavuga ngo iki gikorwa nk'iki ngiki ushoryanye nk'umunyamakuru ndabona ko uretse no kuba mu myidagaduro cyari gikenewe no muri rusange mu ishoramari rya sport igihugu kirimo kinatumbereye hari hakenewe ngayo nguko rero kuza kwizera ko ari cyo umuntu ku giti cye biragoye ariko nibyo nkurikije amakuru mfite nuko ibi ngibi ari byo azwi nka coach Kayel ese uyu ukora ibi ni muntu ki uyu waje agafata umuhanzi umwe rukumbi wari mu gihugu indani ari nubundi mu bari gukoresha amafaranga menshi muri production mu muziki no kwinjiza ari kwirwanaho kandi akabikora neza itwa Bruce Melody akamubwira ati cara wiguze utuze hano nguha amafaranga ushore muziki wa mwana we abantu badikanga nyuma yuko amashimberane yuye na The Ben tutari bugarukeho wabijemo nayo byumvikana ko havuga gifaranga bikaza kurengaho akavuga ko ashoye arenga miliyari n'igice aha hejuru ya Chic ahantu utaguze ikibanza cyawe ku buryo Chic si ibyanga byemera ahantu ushaka kubyuka bakavuga bati ibi bintu nibihave ni muntu ki yizeye umutekano unganute imbaraga zikura he ibyo byose nibyo nza kwifuza ko tubaza uyu mugabo tukumva ibyare bya rero turi kuganira ni mu kibuga kimwe harimo ibibuga bitandukanye nahoze mbona harimo Teria Basket araza kubidusobanurira harimo gym harimo akabari harimo abere imikino itandukanye ama izitwa jeux vidéo ni byinshi bitandukanye kitwa nka Kigali Universe ni Kigali cyane kugira ngo umuntu babashe kukimenya mbere nsanga ni ikintu gihambaye ariko aho kiri bikivugwaho ba nyiracyo nabo bakaba bavuga amakuru menshi
tugomba kuza kumenya idonido niki giguteye amatsiko kuri uyu mugabo witwa Coach Gayere ikintu cy'ambere kineye amatsiko ndizera ari kibazo kibazwa n'abantu bose nibaza uti umuntu araje umwaka umwe myaka ibiri ubundi twajya tubona umuhanzi tukavuga ngo avuye hanagiye muri Nigeria bikaba ari inkuru iteye ubwo ari inkuru ya indi umuntu wese avuga ati hatwe twarabanditse baravuga ati inkuru nta yanditse nayibonye mbere oya ntagare ubwoba n'ukuri nkora riteye ubwo basiyo oya ntagare gutera ubwo mu Nigeria Nigeria ni kimwe icyuzanyo ni iki urumva twaje dufite abantu bajyayo dufate nkuru gero wenda rworoshye ndabyita wenda residence kujyayo ukabayo ukamara igihe kinini kuzanya ikise kuzana reka tubyite ko kujyayo ni kimwe no kugira icyo kwero ni ikindi se tuvuge ko reka tuvuge wenda ikintu cyo gukora stock cyase nuko muri rwiyemezamirimo wari we wese ntekereza ko umuntu wari we wese w'urwiyemezamirimo wo mucuruzi runaka ntagakora stock ngahita yisorera cyane cyane ko yanaduhaye ibimenyetso bigaragaza ko tandukanya rero buriya makaro amabati n'amarange n'imiziki ni ibintu bitandukanye utandukanye ibintu by'ibirayi ni ibintu by'ibishyimbo n'amagweja n'imiziki ibyo bintu si bimwe irene buri muntu wese kubona wakora stock y'amagweja ntagi stock ngo nk'imiziki ubu se umuhanzi umuhanzi uvuga ko atagira ngo indirimbo zarakozwe ibyo bintu babari boys babivuze kera turabihaga kugeza igihe basenyukiye bakaba batigikora nk'itsinda ariko indirimbo zo zari zihari in fact wenda tureke no kujya aho kwa ndukavumbuye abanci bagiye ntacyo bazanye na melody yagiye ntacyo yazanye ibyo twarabimenye ariko melody ngo yavanyeyo imiziki nako urayumvishe subize okay reko wenda namukoti ngwende mu kiganiro twagiranye ubushize ubwo we na Coach Gayere baronshingaga ikipe ya UGB yego mu kiganiro twagiranye yambwiye ko personally mu kiganiro twagiranye no on mic na off mic yambwiye ko yagiye Nigeria yamaze urabyuka yamaze nk'igihe cy'ukwezi kwibyo yagiye ndabiza aranifotoza yego anagaragara ari muri studio sessions nzimubazaho ndamubaza nti wagaragaye uri kumwe na Bayani na Oxlade na David Kigali mwari muri kumwe muragaragaza ibimenyetso by'ubushuti ndavuga ko mwasohokanye mukanasuhuzanya mukanagirana ibiki David yahoberanye na Chameleone ejo bundi ahoberana na Paraso baraterana bakubitana hasi kandi n'andi ndirimbo bagirana oya ndavuga ko bagaragaje ibimenyetso by'ubushuti komeza nta kibazo tubwire ndabaza nti izi ndirimbo tandukanye ndirimbo no guhoberana ibyo bintu ntanga ari bimwe ndavuga ko ntimukabyitiranye ntabwo ndi kubyitiranya ndi gushaka kukumvisha ko byibuze hari ikimenyetso kigaragaza ko abo bantu bamenyanye reka tubigite gutyo uzi imyaka aza amafoto ya Medina Diamond zijya amaze niba recordinze indirimbo ebyiri cyangwa we bakinanutse bose 2019 bose utuntu tw'udufoto ni tuka oya udufoto buriya no si remezwa ari abantu bayirota uswa abantu barota ifoto bari kumwe na David kose ubwo melody no kurota ifoto nawe oya nicyo nceka kwibaza turakeye ku rwego umuntu atubeshyeshe ifoto umwaka ugashira mukibeshye ifoto wakoze indirimbo hagezweho still yitwa Shoki Shoki ikarinda ivaho ngo indirimbo izasohoke ntabwo bayikoze 2017 urugero reka wenda icyo kibazo tubaza kukibaza Coach Gayere atubwira aho kigeze hanyuma ndi niba bakaba babeshye iyo ugeze umuvuno ni uwa kera wajya babyemera bisohotse ubu tujye twemera ko hari shage iyo turayizi ubu tugiye gukuraho ko abahanzi badakora stock kuko melody yatubwira ngo yanakoranye na Coach Gayere mbere ntitwari kubyemera ngo yanakoranye na shage ntitwari kubyemera yabitubwira ntabwo ni twari ikintu cyiza bakoze indirimbo chap chap turayibona you see na promotion yayimaze umwaka urenga uri kumva ibyo twarabyakiriye ko ari groupe ikora ibintu byiza ese sibyo ibyo twarabyakiriye ariko nujya kutubwira ngo Nigeria ngo abahanzi bari baranagorana cyo nawe utakizi baragorana na n'ubu biracyagoye ko umuhanzi wo mu Rwanda ajyayo ngo abagaba convincing gukorana cyane ko basaba n'amafaranga menshi wenda kuba Coach Gayere yashora muri Kigali Universe ariko akavuga ko ikibazo atari amafaranga akavuga atahubwira ikibazo cyajya muri studio ikibazo ni amafaranga Diamond asa amafaranga yishyuye shagi yamara yafata umuntu witwa David aramubwira ati sinya hano tugiye kugira gute tujye gukorana korabo yo kumindurira ubuzima bamuha amafaranga ibintu birakorwa birarangira ariko se ubwo inakozwe ntinasohoke byibuze nitwashima ko yanakozwe ni ibintu byinshi ngo twaba inshuti ngo twahoberanye ntabwo bikora imiziki ariko tuvuge ko nimukaze ngo mubeshye abantu ndi mu bwatsi bwabo ariko ntabwo nakoma amashyi ndaza kubyumva muri isansi wowe numbabarire n'uze gukorana na manager ukamubaza ku kabazo wenda kamubaza ibyo bintu byo kutubeshya bizarangira gute
Scam twara zihaze ibizikira scam. Sinayikora bo ya mbere mero davuzwemo muri Nigeria. Uribuka ko muri Covid yanakiri umuhanzi Fireboy DML wo muri YBNL. Arana musohoka nabajyana kuri Fazenda ruguru ari ya Nyamirambo. Bose mu Rwanda no cyugo cyakira bashitsi neza. Oya ndavuga Bruce Melody bwite. Mvuze Rwanda. Nawe ni umunyarwanda ibyo bintu kwigoma umuco w'umwana w'igihugu. Twese twakira abashitsi. Ariko ngo yaramwakiriye binavuga ko bajyanye muri studio. Umuntu yakire nka byemera bagakora ibintu byiza n'ishagi. Abandi mibara mbibonye. By the way, nanga ari gusuzugura ko wenda ashaka gukora amakorabo nayo twaraga nawe biganire nanjye ko afite ukuntu ari kugerageza kubikora ni byiza ariko aha byavuye ku kayabo kari gushorwa mu bindi bikorwa remezo bihura bite na 155. Ubwo turi kubwira abantu ibibazo tugiye kwibandaho tubaza coach Gaye kuko turafite hano mu kanya gato niwe manager mukuru wa Brice. Byumvikana ko ibyanavuzwe ko ino Kigali University bifatanyije nabyo araza kubisobanura mu kanya gato. Reka rero dufata akanya gato tubereka amwe mashusho agize Kigali University igikorwa gitandukanye gihambaye ubundi mu kanya twakire coach Gayer abisobanure mu buryo burambuye. Uyu nguyu yitwa umukire coach Gayer. Komera cyane. Ese urota guhaye ikintu icyo ari cyo cyo biterwa n'umuntu ubivuze buro kujya ni umukire kuri wowe abamana ni ibintu maze gukora nkwise umukire rwose ibyo bintu ntacyo bitwaye nawe uri umukire wanjye koko amakuru yawe risaba ndashimana nawe urakomeza murakoze babyeyi nanjye ndakomeye pe kumbajije ko umwe byonyine birahagije ari akajambo kagezweho kitwa ingoma amashyi urakazi inkomamashyi yarateye inkomamashyi ijambo inkomamashyi ubu birashoboka ko nakubera inkomamashyi ariko inkomamashyi rero ni umuntu uvuga ukomera amashyi cyane ariko uburyo ngo umuntu ujya mugira inkomamashyi cya mbere ni ukumwereka ibikorwa agiye kuyakomera agahita akuma ubagaretse gato icya kabiri bikaba bimufitiye umumaro ese amafaranga yawe menshi adafite umumaro amara iki koko gahita urumva ibikorwa ntabwo bihagije bigomba kuba bifitiye ibikorwa byawe bimariye iki nicyo kibazo cyoye ntabwo ariko kaburogera kubihoma kuba ari byiza nabibonye ni byiza pe bikumariye iki kugira ngo ukome amashyi ndahita nyakoma turaza kubyaranje yego ngaye nk'uko rero twakiriye coach Gayao bakumenyere cyane mu bijyanye n'imiziki cyane cyane muri 155 AM. Makuru yaho bimeze bite mbere yuko mubaza ibyanye n'ahanga ku munahanga? Tumeze neza cyane, tumeze neza. Nibaza ku bantu kuri studio, the label, aba artist, the whole team, bameze neza cyane, no problem. Biragenda kubutse muri Amerika ngira nta minsi mwinshi uramara mu Rwanda ari muvuye muri mu bijyanye na promotion n'ubundi yafunga amacu promosiyo imara umwaka ni bwoko ki actually rero Irene twaje kubona uko ubuntu kabiza buri ibintu bikorwa urebe ama indirimbo zose z'abanijeri bagiye bakorana n'abanyamerika uzareba usange nka za calm down izindi zagiye zikomera yego uzasanga ubwazo urayishyiramo ugasanga ifite nka muri mix abiri ugasanga byafashe nk'umwaka wose yego kugira ngo umuhanzi yongere asohore indi ndirimbo kubera yuko bari abantu bizera cyane muri promotion bafite mindset twize tutari tuzi yego yuko gusohora indirimbo 12 mu mwaka zimwe zikagenda zikamira izindi ntihazigende zimwe ntizinumvikane ntizinamenyekane ntaho bihuye no kuba wabyibuze wasohora eshatu ari ukazishyira inyuma promotion ihagije uyu mubumbe wese uriho miliyari 7 z'abantu kandi bari busy umunsi ari information z'ibintu abantu benshi bumva yego sivuga ngo ushobora gusohora indirimbo uyu munsi ariko hari abandi bazisohoye wenda 1,000 ku isi yose so kugira ngo ya yindi yawe uyishyire imbere y'abantu bizagusaba gukoresha imbaraga nyinshi mu buryo bwose so it's a new actually it's a new philosophy twamenye hariya kandi twize kandi dushaka gutangira gushyira mu bikorwa nk'urugero twagiye Washington DC tura n'umunyarwanda w'umufana wa Melody P umufana Melody wa muntu umvuga ati ukabona ukuntu ukuntu akunda ni umuntu unfortunately umaze imyaka 30
muri Amerika ariko agerageza kumva ikintu cyose kigenda Rwanda imiziki yose ya melodi kwicyo turaganira mu bantu batwakiriye sinzi ukuntu rero telefone yapfuye melodi akonekitiye hajyamo Zanzibar yego aravuga ati ndirimo se ni iyi dusanga ntabwo ayizi dushiramo indirimbo twasohoye hafi 2022 kwa birenze indirimbo nk'eshanu eshatu zizwi dusanga nta n'imwe azi uzi ni cyo cyatwigishije ibaza umuntu utazi akinyuma umuntu utazi izi ndirimbo nyola usanga ariko adakunda ibisheko oya nyola umuntu utazi izina kandi ubona ko ari umuntu ushobora kurikira melodi ku kintu icyo cyose ahubwo dusanga ni igihe kigeze kuba umuntu ahurutura indirimbo nyinshi ariko nta strategic promotion iri inyuma bikaba ikibazo gikomeye ku buryo n'umufana wawe uri kure yawe ufite akandi kazi uba kure yawe wumva ari nk'abantu bari i Kigali ikintu cyose baba gikurikirana usanga n'abantu bose barebye nk'ubu hashobora kuba hari nk'umuhanzi utari hafi yanjye indirimbo hari nk'indirimbo abantu bakunze cyane yitwa Belisima ngira ndi muntu yamenye imaze nk'amezi abiri yarasohotse kandi yari hit ni uko umuntu ataranyegere ariko uko abantu bakomeje kubikora promotion yaje kungeraho nanjye nsanga aho ndi muri Amerika winjiye mu muziki batuje kwica umuziki gake cyangwa abantu ugenda ukabakonfirima ubwo ndimo nagira ngo ngere kuri Kigali Universe yamaze kuba kasamutwe ku mbuga nkoranyambaga Melody uramubwiye uti ibi bintu ni uko bimeze mu gihe ukora business birumvikana ndetse ni rwego turanagushima by the way njyewe iyo mvuga ibintu ni na byiza ko maze gushima ibintu umuntu yakoze byari gake tubona umuntu ushora amafaranga nk'ayo uri gushora mu miziki mu Rwanda gufata umuhanzi ukamuhuza n'icyamamare nka Shaggy bagakora ugashyira byanga byemewe n'ibura amafaranga bitwara bikagenda neza kuri ruriya rwego sa respect ubu ukaba umaze gusa kugira Kenisa n'uwitwa Loscana miziki iri kugenda neza na element nawe ni umuhanzi uri muri element ni umuartist ni umuhanzi akaba ari umuproducer ibyo tujye tubitandukanya rwose turabimenye gutyo cyane ubu ni ibyo bishyashya ufite kontra muri 155 nk'umuhanzi yego cyane 100% ijana ku ijana urabihuza ute n'ibikorwa nk'ibi ibyo bya 155 turategura kuzabikorera kuko kurabizi kuva 15 yabaho ntabwo hari abaho press conference ntabwo hari abaho launch so it was amata yo kubitegura neza ariko bitarenze melodi avuye muri Amerika tuzakora launch official launch noneho mumenye na the whole team n'ibibazo byose baza ariko itangazamakuru ryabarakariye cyaturakariye ngo makuru yose mashyashya uyu musigaye muyavugira ngo kuri cano yanyu ngo birababaje cyane nahoze mbona abantu bayitotoba ntabwo ari byo ariko ntabwo ari byo pe urumva ngo uruzajya wibariza melodi utuntu oya ahubwo noneho njye nzayamubaza twagufataga nk'umukire ubu urumva amakuru duhanganye bose wanjye koko urayinjiza nige gute aho ndi kubona kuri kamera koko mbere yabwire ntabwo ari byo reka wenda nabisobanure kugira ngo n'abantu bose babyumve twakubonye mu ndege uri kumubaza da ngo tujya muri kamera neza ngo baze erega ni nta kibazo koko ubaye gatoya yego yego icya mbere manze nkore clarification ako kantu yego ntabwo ari kwica ku itangazamakuru oya ahubwo ni ugutanga amakuru menshi yego nk'urugero umuntu utagendana na element utabana element cyangwa se utamenyereye utagendana na Bruce utaragiye nawe muri Amerika nimuhura usiye kumubaza uti byagenze bite hanyuma nurangiza wenda umubaze ibiri ku mihanda hano nta inside information muzaganira ivemo ariko nituganira cyangwa se aganira n'undi muntu bajyanye hazavamo byinshi noneho nimuhura ubu we nibyo mubaza kuko ufite uzamunonera kubera ko ni umuhanzi wawe birumvikana nzajya gute uzagerageza ibi bintu bitakangiza akazi ari byo umubaza kandi hari iyo ari ibindi ariko wasohoka amakuru nawe n'umufatisha uzamubaza neza uyu muranye nzamufatisha mbabariza abandi bababaye oya we
oya. Eh. Abantu barababaye. Sinima element agize gutya giye muri Kenya akukora ngo tuwa yaho. Eh. Atarakora iyo mu Rwanda. Bivuze ko atarukubaha ibitangaza makuru bya lokale mu Rwanda. Oya ntago ibyo ari byo ariko yiri. Ose bivuze iki? Nabyo ntabwo ari byo. Sinibaza ko nk'uko element muza ari umuntu uramufite. Urugero tuba tukubaje ikintu cyo kutubaha. Okay, nubwo nziko neza azaba igihe cyo kubivugaho nawe akabasobanurira. Ariko element nko muzi ntabwo ari umuntu ufite ikintu cyo kutubape. Nibaza ko hariya baramushakishije cyane kubera buriya izira ndirimbo ze zabaye hiti cyane hariya mu kiriya gihugu. Ni nayo mpamvu atagiye Tanzania cyangwa Uganda akajya hariya biterwa nuko umuntu baramuhamagara nk'ejo ubundi umuntu baramuhamagara kuko abantu benshi bazi ko barankorana na Mbonyi bamushaka wo muri Kenya benshi cyane n'ibitangaza makuru you know so ibyo bibaho ugasanga ari ikintu gikubise kikubita nk'umugihugu runaka ugasanga abantu bashatse uwo muntu ariko kugiye sagasuzuguru sagasuzuguru nagira ngo mbanze mbarize rero ubwo tuvuye mu mategeko reka tujye mu mafaranga mafaranga urayafashe uyashyize hejuru ya shiki wahageze igikorwa remezo cy'umuntu ku giti cye ari we wowe ntabwo ari ikingigenge nyine aho ujye ubibuka ko ujye wanga harimo umuntu amafaranga ya Bruce Melody ariko twaje kumenya ko aragiye ari umuntu wo kujya hasakuza nakwiyumviye kuri televiziyo Rwanda uvuga ngo na show ya saga miliyoni n'igice muri kiriya gikorwa icya mbere urabyumvise nabi navuze twashoye kuko nta good investor n'umwe wikorana ntawubaho buriya irene iyo mindset yo kwikorana yo gufata ikintu ukacyita icyawe ni mindset maybe iri very very primitive yacu y'abanyafurika ariko nusanga ahandi hantu hose abantu bose bishyira hamwe bagakora kubera ko njye nawe twishyira hamwe kandi ntabwo ari ukuvuga ngo ndushe imbaraga cyane wabyikorera ariko nongera icyo nazana kuri tebo udafite si byo iyo dushyize hamwe rero buriya na risike turayigabura kandi inyungu tukayigabura so aho ubwira ngo ugire ijana ku ijana y'imiliyoni ijana nagize 50% y'imiliyari sibyo kore ko n'abandi bandi bushiremo hari icyo bari buzane njyewe ntafite so ntabwo ibyo ari byo as a good investor you have to have abandi bantu bari buzane ibintu udafite mugashyira ngo mugakorana so ntabwo navuze ngo na show navuze twasho na Melody cyangwa urimo n'abandi bangira ngo tubikire yaringe ubu ngubu mu bo wuzi ni njye na Melody abo nibo bakire tuzi very nice yitwa Kigali Universe mu by'ukuri Kigali Universe ni iki abantu ba ikintu batangariye bose Kigali Universe ni iki? So Irene, Kigali Universe is a sports and entertainment complex. Yeah. Actually bitari n'ibintu byantuza it's a revolution. Kubera yuko iki ni ikintu cya mbere kimeze gutya tugiye kugira muri East Africa. Ku bihugu byose East Africa narabisuye. Mvuga ngo ni ahantu nzabahurira bakaba bakina imikino y'ubwoko bwose. Sport bakaba banakwishimisha. Kandi umuryango ukaba waza umubyeyi akabona icyo akora papa akabona icyo akora mama akabona icyo akora abana akabona icyo bakora kandi bose bakaneza big time so nicyo gari complex niyo Kigali Universe bivuze so urumva nkaha duhagaze muri mini foot iyi ni standard court ya mini foot ya 5x5 donc turashaka kuzatangira tournaments na league za 5x5 urabizi ko ari umukino ubaho hari basket hirya yaho hari indo tennis indo golf urumva harimo n'abantu baziga golf hanyuma hari nyuma murimo hariya go golf y'imbere indo golf nka je video ariko oya ntabwo ari je video buriya je video ni ikintu kina ntubiri cyuye indo sports wabizi cyuye si ukuvuga ngo uramuvinga yu move so icyo gihe babaye sports kugira ngo tutaravamo muri icyo cyumba bansobanure neza ni akabazo k'amatsiko harimo na PlayStation PlayStation zizaba zihari mo hariya nawe zirimo cyane nyinshi nta kibazo twikomereze ubwo zirimo twikomereze na Melody agiye kujya yikina none atuje si ko aricyo gikomere ngo afite ariko yele kora ahantu rwose umukijije ibikomere byo mu bwana tuvuye muri Amerika nyimwigishije yayimenye PlayStation urakoze cyane urumva rero koko ahindara akamaranye iminsi ngo nakasa mutwe mu mutima
ngo umutima waje uhuru ubobi rwose bavuze PlayStation ari kanga ikomereza ari urije nayivuze yego yego so urumva hazaba hari yo mikino nkiyo ngiyo twita ya arcade okay ha ma jeux vidéo PlayStation ziri azo kurasana nikizo ni mikino ntago tibara nka sport yego ni mikino kwishimisha hakaba na sport so indoor tennis ni sport indoor golf ni sport basket iyi tuzagira dufite bowling nayo rayi izinya indi gutya nayo ni sport and then dufite gym dufite ndi mukino cyo twa pickleball so all those are games zizazibera hanga ariko twa dufite restaurant bar hari ni VIP suite so nka zimwe nyine zo muri arena yego so bumwe bazaya babaho bararibira ibera hano bari hari hejuru so nibaza ko muri make ari byo ngibyo dufite byose hano hanyuma hakaba n'indi side imwe ntusa gutembera nza yibirika turo tuza developa muri phase 2 izuzura mu kwezi kwa karindwi gutangira iyo turatekereza ibintu tuzayishiramo ikigaragara nuko abazi chic inyubako icurizwamo hano mu mugi n'abacuruzi benshi cyane hejuru hose murasa nabari kubuhubaka iyitwa University umunarebye neza kugishonyo mbone namfite arabona ukizarangira ariko nanone akabona naho igeze iri ku kigero cyakangaye ngo irangire bo harafungutse bona irene twatindijwe abantu bose mu bucuruzi barabizi turimo bibitoroshye cyane ubu ngubu muri shipping urabizi ibintu byinshi nkitapi duhagazeho niyo mu bushinwa byose birejwe nibyo mu bushinwa so ibintu byinshi ubu no kubirangura kubira mu bushinwa bikaza turi mu gihe gikomeye cyane shipping iskaye itinda pe mbere ya covid mu bushinwa ibintu mu kwezi kumwe bagufite ikibintu hano Kigali ahangaha ubu gukora n'intambara irabera muri si ubwato ni mukiza straight busigaye buzenguruka so uvuga ngo byonyine ubwato buroho buratinda kugira Mombasa cya Dar es Salaam gahagera kubera ko iyo delay yabaye naho zisigaye zitonda umurongo so ikintu kiza gitinda ibyumweru bitanu mu mazi kikaza kamara ibindi byumweru bitatu muri Mombasa niho kikaza kikamara wenda n'ibindi bibiri hano muri Mashirwa urumva byabaye birebire twagomba kuba twaratangiye mu gatatu ariko kubera ibintu bigera tugera ngo uhashe n'iyi screen aho barayubaka ni screen actually nani bagiye kuyivugaho izaba imeze it's digital screen izaba iberaho ibintu bidasanzwe ifite actually 10 meter kuri 5 50 square meter zivuga ngo muzaba uri hariya mugeze abayibona screen ingana nk'urukuta rw'itaje kabisa niko izaba ingana izaba imara iki isuku advertisement ibintu bitandukanye ibikorwa byacu bitandukanye yes so aho gira ngugereho ni ibintu bidasanzwe ibintu tubwire ni ibintu ndi gukora kugishanya mbonera birakanganya none uvugisha ukuri iki kikoro gifite amafaranga ako sinari nkubwiye gatoya urumva rero nemvuze ni ubu kubera bihageze turo turestari bya nyuma byashobora gutangira nk'umukuru ku kwa kane aho kubera ko tugiye mu hagati aho kubera ko tugiye mu gihe cyo kwibuka abacu so tuzasubiza inyuma rwose tangire mu gatanu gutangira iyi ni phase 1 yego nuvuga ngo tuzaba tugeze mu 80% ariko bizaba bifunga ibi byose muza kubona bizaba byatangiye hamwe noneho phase 2 ari izarangira mu kwezi kwa karindwi izaba yujuje 100% izaba irimo gym izaba irimo cyuma bisanzwe ni gym izajyamo nk'abantu nk'ijana bose bakora sport kandi nta n'umugizi ariko izaba ifite na spinning room ariko iri digital nuvuga ngo abantu bashobora kuza bagasiganwa ku magare bareba muri screen so iyo ni stage ya kabiri hanyuma n'indi stage hariya tugitegura neza ibintu bizajyayo nibyo nakubazaga ni iki kibuga cyose kutereka ibyo bintu bihenze gutyo biremereye gutyo ntacyo bizangiza kuri iyi nyubako kuko biri hejuru y'inzu oya urumva kugira ngo ukore ikintu nk'iki ngiki abenjeniyeri b'umujyi wa Kigali bagomba kuba involved abenjeniyeri bashiki bagomba kuba involved bakaba n'abenjeniyeri bacu muri niyo mpamvu iyi structure cyane buriya yaduhenze kubera ko ibintu byose ubona irene n'ibyuma nta tafari twakoresheje hano ibintu byose ubona n'ibyuma uko bizeho gutya so n'ibyuma twaguze turateranya hanyuma duteraho intuzi inyuma bisa nk'igikuta ariko n'ibyuma kugira ngo ibyuma byo ntibishobora kuremera hasi ariko iyi nzu bayubatse ku buryo ushobora no kugeza indi etaje ebyiri yego zurumva rero kuhashyira nk'iyi
kuko birumvikana igikorwa kizakira abantu benshi cyarimwe oya n'abantu 2000 babaduhere kapunoza capacity kwabaza hano hari n'amakuru twumvishe ko azajya bihana n'imikino njya rugamba ama boxe voilà muri basket dufite boxe boxing ibintu byose hano hano wabasha kubajyakira ntacyo bihungabanyije kuri inyubako 100% urumva niba ngaho ibaze niba inzu barayobaza ishora kugeza indetage ebyiri nase kurumva ko abantu bose baremera hanga habyaruta inyubako za etage ebyiri yego akabazo kamatsiko rero iki gikorwa gihenze gitya ubu butaka kiriho warabuguze cyangwa mwarabukodesheje oya urumva muri commercial real estate muri nyine mu bintu by'ubucuruzi bw'ubutaka bwa business bwa kamasho ntabwo ari ngombwa kugura aho gukora icyo cyitwa leasing ushobora kuleasinga imyaka 20 yego kandi mu gihe nta kibazo ufitanye na nabanyeneho iyo myaka ikaba renewable igakomeza kereka waragize ikibazo cyo kutishyura waragize ikibazo yagize iki ariko ubundi numwe mu gikomere mu bihugu bikomeye nta muntu wa uninga ubutaka ahubwo uraza ukalizinga hano ahubwo ukanahubaka kandi ugakora ku buzi iko mu myaka 20 myaka 40 icyo nshaka cyose zizaba cyarangiye kandi nshatse no gukomeza amategeko bavuga yuko niba ntacyo wabangamiye kandi warakoze ibyo gukora ohantu ubundi haracyaraha so your commercializing no kongwa ikora mu buryo bwa branding atari n'ibyikorwa gusa branding ko ni ikintu gishyashya cya attraction n'abakerarugendo ni iki murakorana mute yaba wowe na Bruce Melody murakorana mute na RDB icyo kibazo cyiza cyane actually ndanashima cyane na RDB ejo ubundi umuntu muri RDB yaturi chins out amaze kubona ibintu Melody yarakora muri za ABC ni icyo turi kuvura ni mungara kugenda mujye mutubwira mujye mutubwira muzwe gira umugiyemo ni iki bivuze ko ubu ngubu it's very good ko babona yuko dushobora kuba ambassadors muri butandukanye so twebwe rero kuri building ni ibiganiro turimo na RDB kuko kizamwe mu bintu biri turistika biranga igihugu kandi bizajya muri biro ya RDB kuko urumva na hantu hazaza urabona aya mahoteli urabona ko hano hantu turi hugarijwe n'amahoteli abanyamahanga bose bararaho urabona za Marriott za Sheraton ziri hano kandi bose iyo bigeze saa moya nta kintu na kimwe cyo kiri mu mujyi yego so urumva abanyamahanga bose bazaba ari abaturisitike bose baje mu bintu bazaba bari ni hantu honyine bazabasha kuza so dufite sports bar actually n'ubwa mbere ije mu Rwanda ufite amatelevizi atandukanye sports bar ku niko baravuga ngo siporo yose ureba yego uraza ufite televiziyo yerekana apa nivuga ngo ni Arsenal nuza zorora zirakina gusa yago nuza ngo ni football oya nuvuga ngo urashaka kureba ntuza Formula 1 hari televiziyo yawe yerekana Formula 1 24/7 urashaka kureba UFC irahari urashaka ni saa 10 z'ijo hari NBA cyangwa hari catch hari televiziyo so it's a sports bar so iyo rero ibyo bikorwa bitandukanye siporo gym nk'abanyamahanga bakunda bafite ingendo bafite indege za saa 11 saa 12 so nta handi wo kuza tuzagira tuye gukora 24/7 kuri za gym ku buryo yaza akarunga in akora gym kiyakoga agafata indege so urumva nta kuntu tutakorana rero na RDB akabazo rero nkubaje mu kanya nk'umuhanga rwemeza mirimo kaze ugerageza kugakwepa ariko nanjye nitwa Kasha Makokero ndakagarura ndagasize ugereranije ibintu bitwaye nk'amafaranga ngahe noneho uvugishije ukuri nuramvugishije ukuri noneho uvugishije ukuri okay narababwiye estimation no kuri pe iyo trade ufite mu mibare tubona ari 1.5 sibyo but nkuko nabivuze ndi no muri RBA iki ni ikintu utungurwa n'ibintu buri kanya yego nk'ubu ngubu inje barabana banyeretse ko ziriya ntuza zimaze igihe ziza mu bwato harimo ntuza kabinetse ebyiri zapfuye yego ubu izo ngizo nizo kongera umuntu akagura so there are so many things bigenda biza iyi nzu iri hejuru amazi kuva hasi bizagora kugira ngo abantu boge reka tugure imashini reka twubake ikiga urumva harimo ibintu bigenda byiyongera by'ama imprevi ariko turiho turareba kugeza aho tubasha kuvuga ibintu bigenze neza 1.5 hari ikiraro giteretse imbere ya sheke bari kubaka makuru dufite nuko nacyo kijyana n'inyubako ari icyanyu kiriya kiraro cyakanze abantu kuki mudashaka guca muri esanse nk'abandi mugashyiraho ikiraro kiva ruguru nyuma iruguru ya sheke
kugeza kigeze aho mukorera mu kiganiro kiraro cyari kiri muri gahunda ya Chique cyandetse kiri no muri gahunda bari basabye umujyi wa Kigali gusa akora kubu ngubu kizi wacu hari ukuntu tuzagisaba sibyo ko kizi wacu urumva kizi wacu ari umuhanga cyane kizi wacu tuzagisaba laga cyacu ni cyari cya originally muri plan y'umujyi wa Kigali n'ubuyobozi bwa Chique urababwira uti ikintu cyabanane wakibubakira ko ngisha gusa urumva kizaba kiza hano kandi urabona nk'uko twavuze n'abantu haraza bari ubukerarugendo n'ibintu bitandukanye umuntu guca muri asanseri akazamuka bishobora kugorana kora ko deja hasi bari ibikorwa bitandukanye uparitse ukazamuka ukagira bizaba byiza but kiriya kiraro cyari ubufatanye hagati y'ubuyobozi bwa Chique n'icy'inyubako ya Chique hanyuma kiba approved n'umujyi wa Kigali bivuze ko atari icyanyu naho kizi wacu ko si icyacu si icyanyu makuru rwose avuga ko hari ngo hazajya habera ibiro bitanu kuri kiriya kiraro bamwe bakavuga bati ikiraro kizaberaho ibitaramo abandi bati bazakifuta urumva bishuye bavuga bibi bihuwe biri kuvugwa nawe tubwize ukuri kanze nkubwire Irene kandi nimwe muzamwishyura ibyo byo nibyo nimva nkubwire ragatoye ni nkuko ikodesheje inzu ikodeshanya na parking sibyo se naze parking aba ari yawe wayikodeshanyije ni ibya nyiri inzu ariko wabikodesheje na nyirabyo kuko byose uzabikoresha so inzira izi wacu none zeye kuki tutayikoresha ni nk'uko ubu butaka turi duhagazeho si ubwacu ariko tugiye kubulizinga igihe runaka ni business waplaninze ko izunguka ku buryo wabibaze neza cyangwa urahombera i Kigali usubire muri Amerika nk'abagiye baza bakabikanga bagasubirayo uruva tuvugije ukuri abagiye baza biranga yambwize ukuri basubirayo yambwize ukuri ndakubwira ibintu bitatu kuguhomba ikintu cya mbere ni ikintu umumenta wanjye anyigishije umucuruzi udatinya guhomba aba yahombye kera kaba kabaye udatinya guhomba cyangwa utinya udatinya guhomba aba yahombye only the paranoia survive umuntu kabisa buri munsi gukora nk'udashaka guhomba bikakuraza nijoro numva tujya amasaha make iki ni ikintu cy'ingombwa cya kabiri nanone iri umu investor ntabwo ushora birenze imbaraga zawe of course hari ibyo upanga ukanasaba imana ariko uvuga uti binanze ntabwo ndi bupfi so urumva mu mipango byose urabizi kuko na Yesu yigeze kuvuga ati ntuzabe nk'umupfu ujya kubaka ikintu bagera ntakirangize tujye ubanza wicare ubare urebe ko ugiye gutangira uzagira gute uzagisoza turavuga ngo iki cyose iyo ukora ugomba kubanza no kureba ese nibyanze gutya byaba bigenze bite abantu babura icyo kurya kurya reka ngerageze nongere mbihuze n'imyidagaduro nyihanganire biramarira iki entertainment tutari kuvuga kuri siporo muri yonyine dore kuvuga ku myidagaduro yonyine muri rusange ibi biramarira iki ntarangije erega ibi ni entertainment kubera ko hano tuba twakorera amashow erega hazaba yabutumi n'ishows can you imagine uyu munsi turakerinze hose turashaka Vesina Dorcas baze bakubitira exclusive night abantu b'abafana babo ba VIP stage yanyu yakwira cyane none hano none aho se sama tablets aho se ari hose n'abari ibyo bizaba bibi ama events nk'aya zabana nabyibagiwe hazaba lot of small events ziba z'abanzi za theaters movies movie nights abantu kwitari ya screen kinini abantu bakicara ngaho kuri blankets that fun so all those things bizaba so urumva that's entertainment so kandi urabizi ko na vision y'igihugu cyacu ni sports and entertainment tourism so urumva ni muri iki kintu ikintu nyine kijyanye na vision y'igihugu kijyanye na visit Rwanda kijyanye na entertainment n'ibintu byose hari ikibazo rigani yigeze kwibaza turi mu kiganiro gize n'Imana namubonye ari hariya hirya nawe arimo arayakoma banza umbwire Vesina Dorcas sasa nuzaba amana uzaba ama Vesina Dorcas turi kuvanga business oya oya
Of course, now when umuryango wawe. Hanyuma iyo havuyemo ibintu mu bintu byinshi wagerageje. Iyo havuyemo ibintu bike bifite icyo bifasha abantu. Aho bantu barakumenya. So abantu bajyaga baza kuvuga ngo kwa rubangura. Uramugabo ntabwo yubatse iranza ashaka kwamamara. Sibyo. Ariko iranza kwa n'ishuri bayicuruzaga mara yo n'icyo gihe abantu bagera gute barabumenya. This of saying. His Excellency President Wacu. He's the leader right now nibaza ko uzwi muri Africa yose big time koko ni tugenda muri America hano hose muraganira murakubaza where are you from aba na Uber drivers gasanga ni nk'umuntu umusomara gasanga ni nk'umuntu wo muri Bangladesh you from Rwanda ngo ngo Paul Kagame umva bose bazi president uyu kivu gihugu yego kuyobora neza ntabwo abikoza ashagira gute kwamamara yego ntabwo bikunda eh ntabwo intention ntabwo ari kwamamara ntabwo ari kwamamara ahubwo ibikorwa bye koroko ari byiza na impact usanga yamenyekanye ariko buri yaza akafata abahanzi cyangwa cyakagura ati mujye mu ndirimba kongo bakongo bari babikora niki wenda ntabwo ari kurenga mu Rwanda sibyo ariko impact ibikorwa iyo ikugezaho na utazibaza ko wagira so I think rero kuza mu Rwanda ni policy nziza y'igihugu cyacu igihugu cyacu rezo ko kigira ibintu bya Rwanda Day byo kwegera abanyarwanda bose aho bari also tukanagira n'ikintu kiza cyo kuba twaragize ababyeyi badukurije igihugu kuva turi abana aho twari turi aho twavukiye hose so urumva rero ufite uburyo n'ubushobozi hanyuma ukanaza ukabasha kubona hari opportunities hari vision nziza y'igihugu hari umutekano hari policy nziza ya business bafavorize investment ubwo se nicyo utakora ubwo nafata ibintu nka bikomeza kubikora muri Amerika iwacu bafite ibyo bintu byose byiza kandi iwacu nawo abantu babikeneye nk'ahantu irene ubonere nk'abakozi bangahe bazakora nk'urugero
ntago bajya munsi y'ijana babaye bake urakoze nese ugabanije ijana bose bazarya n'imiryango yabo iyo mva atari impact big time urumva bose bose batazamenya nese nzaba nashatse kwiyamamaza mu myango yawe wapi ni impact so ni ko bimeze ni gusoza nsigaje ibibazo bibiri byonyine ntago nkugora icyambere bivuze ko ni nikintu ni nama wagira kuko nimba RDB iraba reaching out cyangwa byemera bamaze no gusoma opinion yanjye ku platform zanyu babwira ni nyamuneka uyu mugabo kandi ngwanza wabitangije ibyo je buri andakase mutwe uvuga nti rwose mugerageze n'abantu benshi n'abantu benshi barabitwitinze bizura n'igere no bahanzi bivuze ko bamwatanye gusa n'abakorana amafaranga ntabwo byo bigoye ariko se muranahamagara abandi banyarwanda bari hanze y'u Rwanda bashora amafaranga muri ibyo bihugu ko inaha yakunguka cyangwa baba baje gushya oya shayi ne yakunguka kubera ko nese ama business ari angahe ari hano mu Rwanda si menshi cyane kandi reka mbwire akantu abantu benshi batazi wenda n'abakunzi ba MI bagomba kumenya u Rwanda abantu bakunze kubona iyo ugenda cyane cyane nko uragenda muri izi business places nk'iyo za Marriott iyo za Serena n'iki byose sikiyo hagera ugasanga nka 50% y'abantu bariyo si abanyarwanda kandi every single week every month ntago bikiri ngo nuko hari inama runaka yabaye ngo niyo mpamvu hari abanyamahanga benshi abanyamahanga sikiyo bahora mu Rwanda you know why abanyamahanga baraza kwinvestisa mu Rwanda yego kandi urundi y'abazungu n'abanyamerika n'abanyafurika bagenzi bacu ubu so many businesses z'abaghanaian z'abanigerians z'abanyakenya bo baraza kura mu Rwanda why ni leadership nziza na polisi nziza y'igihugu bo barayibona so niyo abanyamahanga barayibonye wanokwe tutayibona yego so I would say opportunity irahari as long as wize umushinga wawe ukainvestisa aho ahakenewe of course kuno investisa ahantu of course hari sature huzuye ibintu bimwe of course ntabwo bizagenda neza nk'uko bitagenda neza muri Amerika ariko nujya ugashora hakenewe hafitiye abana akamaro nawe bizagira akamaro icyanyuma ntari kubura kukubaza nubwo rwose abantu bari bazi ko ntari bukibaze cyane ko ayanjye ntarakinye ariko ibintu byo kujya kubaza ikibazo ukabanza ugakanga ngo yanjye ukabanza ugakanga ngo uko mamashyi biri bugorane nta ruhare rukomeye ubona wagize mu bushyamirane bwa Bruce Melody na The Ben uruhare ze n'abantu bagize n'uruhe abo bantu bo mvuze si abagabo The Ben Melody akwiba The Ben bakakurwanira bikarangira hajemo n'ibintu ngo by'intambara no gushaka kuzimanya ibintu nk'ibyo ngibyo biba binini kugeza naho bikuruye inzangano zumvikana oya ere reka nkubwize ukuri abo bantu uvuze ni abagabo sibyo kandi bombi bakomeye kiri cyambere cyakabiri giye nibaza ko atari n'ubwa mbere tuganiriye urabizi yuko nanjye ndi umuntu vraiment ufite ibintu nanjye nikorera kandi bitari bikeye kubwiza ukuri uwo mwanya ntabwo twabona pe hari umwanya utaboneka umwanya ngo ntabwo waboneka ntabwo waboneka umwanya wo kujya umuntu uza amakimbirane guteza intuza ntabwo ari umwanya waboneka I think abantu bavuga n'abantu babigira kure bafitemo inyungu babikuramo kandi tuvugishije ukuri ibintu biri negative bitinda mu matwi y'abantu nk'ubu ikiganiro cy'ibintu byiza umuntu acyumva arimo ari ikiganiro mvuze ugasanga nkawe nkaho hari dushwanyemo ako kantu abantu bakunda ho gatrendingije ugasanga bakagize kariri katari kanini so ni ko ntawe bimeze but nta ibyo ntabwo ariko mbibona thank you so much turasoje rero abantu bitega iki kuri Kigali Universe iri hano hejuru ya chic maze kubona ntago ndabona screen ingana gutya mujyi wa Kigali ntituza gusura se yego turasura tubiye tubereka mfite na turasura dufite microphone tugiye nta kibazo kabisa okay sa ibintu tuza kubikora abantu bagenda barabona everything baragenda babona everything ntituza gusobanurira actually wabonye hari na opportunities nyinshi zo kwamamaza ubona ahantu hose nahariye tuka twabikoze nka kumwe stade zubatswe kandi birahari muri ahantu mu bibuga byacu byose no muri basket ku buryo companies n'iki warushatse ara kwita MI ugahita wafata aho none nahita ngo mbingo mamashye mva ko nabyanze ubuze wiki data ko data wa nk'ikibanza uhita kubita mu MI
impayo gato branding abantu bose bakajya baza bakanabona brand yawe big time urashimiye iyo nkungu twemereye urahita uri nkoma mashyi yego nyako imana ndabwi nkoma mashyi mashyi gusa ndaba nibirenge ndajya mbikoma nabyo haja ngomeje amashyi birenge urakoze cyane reka isomaje tembereza abantu muri Kigali Universe bari biri kubakwa mu minsi mike bari bw'enjoying ariko ngira ngo igiciro cyahangaha nyamurika ntugihanike abanyarwanda yego urabona hari bare ebyiri nanuze ebyiri so hariya na hari ibiciro biza bitandukanye so wese azisanga ari mu byiciro by'ubudehe oya ntabwo ari ubudehe by'ubudehe se nibyumvikana ntabwo ari ibyiciro by'ubudehe n'ibyiciro bagura abantu abakire n'abakire tubatandukanye neza nkubaze karame arena yubatswe na government yacu ntabwo harimo ibyiciro birimo ndoreze muri tamora niza birimo se barani muhasanzwe ntabwo ari ubudehe ni privacy urumva iyo nshobora kuza ndi kumwe n'abajama reka twicare hariya ahantu dushaka kubonera abantu benshi tugira ngo mvugane akaba ari igihe nshaka ko dukora business meeting icyo gihe nkaba twakwiyakirira hariya so reka dukore tuwa ugende watwereka ubwo twatangiye n'impamvu nagira ngo nyine ngo nkushotore gutyo ngenda kubagana ngo Yesu ubize I'm going to go to the main entrance. So ingi za bari shop ya imyenda ya sport donc ano shaka guru nuze Arsenal bagata gukupitiraho izina rya wahanga direct gaita ugira so hanga is ingi za ba sport pharmacy ano abantu bagurira ama recovery ntuza ama protein ibyo byose bijyanye na sport recovery ingi za ba coffee shop na smoothie bar iyi ni sports bar sports bar iratandukanye na night club so a sports bar ni bar bayiganjemo ama screens menshi arimo imikino itandukanye ubu ngubu murashaka kureba umukino runaka uraho urebera nk'ubu ngiye nkunda kureba tennis hari igihe nkunda kureba golf ariko ushobora gushaka nk'ahantu wajya ngo ukayireba ukabibura kureba WWE catch bakaba bafite televiziyo yabo urashaka kuza kureba Formula One ari televiziyo yabo so izaba ari move like a sports bar so urumva ntabwo ari music ntabwo ari music ntabwo ari club so ni the vision ni sports bar kuko mubibona nubwo yubatse aha ngaha urumva iyi ni comptoir and iyi ni kitchen ubona ko ibintu byose byagezemo and so it's just ready to get started. And now we have another interesting thing. We're going to cause our hari view in Zizachia. So it's our screen, you come on Maza, no go share even if you can. So then, I'm going to go to the house. Mukole league mukumukine hazaba hari dusobanurire uburyo bwa league donc abantu bari kwibaza tuzajya twishyura wenda umuntu azatanga bitanu ahita akina bizabyubakitse gute ntabwo byakunda turashagira ngo habe ikintu cyiza kizaba kiri competitive ndetse habeho na league first of all league ya 5x5 ubundi baho iho mu mategeko ubundi murabizi ko inemerwa na FIFA ariko mu Rwanda ntabwo twari dufite so ushobora kwitangiza of course tufatanyije na federasiyo but ahangaha ukuntu ushobora kubona ibikorwa dutangira turasetinga ibyo bintu byose so dufata tuvuge duti Arsenal Manchester abafana ba Arsenal biyandikishe muri Arsenal Manchester ba Chelsea abandi bose biyandikishe of course ubwo timu ya minifuti murabizi ko hari abantu icumi
niyuzura nakora abantu barindwi ndibaza niyuzura muzajya hajya haba baho Arsenal B cyangwa se Manchester B so turashaka tubikora ku buryo hazajya abantu hazwi ngo Arsenal A irakina na Manchester City C kwa gatatu saa 10 mukaza mwebwe amakipe muzwe mwebwe muje gukina saa 10 ariko match ya minifuti ubundi ni saa 1 ukamuzi ko ngo kumunsi umbaza yabanga nk'ama match zufungura hafi ijoro ryose cyane cyane bibi ko bitewe n'inzoga turarasabagira ngo tuzakore 24/7 kuko abantu bashobora kubonerwa ya saa 8 z'ijoro kandi bakaza bagatira so nuko tuzakora tournaments kugira ngo zibe competitive abantu babone impamvu yo kuza kuzi ku ikipe yanyu iri buze guhura n'indi kipe mufite schedule mufite umunsi amazigare tubara amanota tumenye izavuyemo izagize iki tumenye n'izi finale hanyuma abantu bazabakoza gaturwa bakomeze bariyo niba nakugirise neza umuntu yinjiye hano ashobora kuba ari muri ekipe tuvuge Arsenal B agakina akabona umwambaro n'inkweto bihari akabona uburyo bwo kurekipera ama proteine bihari bigurishwa hano akabona ibyo kurya n'ibyo kunywa ubuzima bwose bwa sport ni hano byose yabona dushe y'ahantu yahita karaba kambara agata actually mama dushe n'ama vestiaire umva ukuntu gahunda tuye gumundi gishaka kwemera nukuva ku kazi gutyo meze gajo nibe ngombwa yuko usubira mu rugo kujya kuzana imyenda ya sport iri hano umunsi wawe wo gukina ushaka kuzashyiraho system kugira ngo umunsi wo gukina habari imyenda ya Arsenal A n'imyenda ya Arsenal A za ukina Chelsea C biteguye bihari wambara ukina warangiza ukina ugasubiza hari imyenda ifunga ushira mu kanu kawe shira hariya harabaza kuyimesa wongera wambara uzurya merwa neza so that's the whole system yeah. So ko cyarahana abana batakubajije hariya nituza kuwajya tujyeyo ariho tujye reka ariho tujye Actually, size is the international standard. Zizaka kandi twagigize kugeza kugira ngo dubahe na ntuza nziza nka mu menyere ibintu by'umupira murumva ko ari ubwatsi bwiza. So one of the latest version y'intuza ku buryo nyine n'abantu bakuru badatinya kugwa iyo wayirukagwa kandi ukumva ko nta kibazo. Coach, nashaka no kubaza kuri icyo kintu wari uvuzeho. Nibyo buri business iza kugira ngo igire gap runaka ikemura cyangwa se yuzuza mu isoko runaka ariko nanone umushinga ugira niba ndibo byite gupima ubushoboke ubushoboke wapimye bungana iki ubushoboke burahari 100% kubera yuko turabubona tubona gute rero tubona kora ko ni ibintu igihugu cyo kirashinamo ingufu so dufite polisi nziza cyane nk'u Rwanda Visit Rwanda kubrandinga u Rwanda guhindura u Rwanda nka destination iki ya sport na entertainment urumva rero no kuba twamenye nk'ibyo bintu bibiri ariko let's say nje ndumvise ko dushobora kuzakira ba legende sibyo ba Ronaldinho akaba ashobora kuzazamo badafite ahantu bashobora kuzakinira ibyo bintu urumva bimeze rero nk'ubu bazaba arare barara hano muri Senegal n'urugero bafite n'ahantu bashobora kuza bakabona ibyo byose twababwiraga muri Christian nk'izi wabo kandi bagatera agapira aha ngaha niyo basakina z'ijoro mbona ko amatara ahari so urumva biragenye cyane bigenye na by'igihugu cyacu ni ibintu tubona ko abanyarwanda bamaze gukunda cyane ujyibona ukuntu hari na yuzura ari basket hari na yuzura ari amakonseri hari na yuzura ari ibintu byose so ni ibintu already bihari and gahunda yatumwe less buriya umuntu ntashobora kureka ikintu utamuhaye ikindi ubu ntabwo mwaze ngo mukore siporo muruhe mu mwinzi wanki z'amakwe kuba muri bumwe kuva saa 11 muvuye ukazi direct nuko nibishoboka nibikunda urumva so ni ibintu bijyanye so turaza mbere yo kumwe dukina agapira kibaye n'igihe tubiri icyo cyacu tujye muri gym zibira izimiza byari cyangwa tukina hose turangiza tunywa akantu kamwe n'umunaniro twasohoye toxins tumeze neza ubuzima buzira umuze tahe wavuze ku kintu cy'uko umuntu ashobora kujya ava ku kazi akaza ukari gusa ubwo sindi bwumvemo ubushobozi bunini hanyuma twe dusa nk'aho dufite ubushobozi ibyo biciro byatekerejweho by'abantu tudafite ubushobozi buri sisiteme tucyubaka ntabwo turayimenya yumva ikintu nk'icyo ntabwo wagira sisiteme ngo uyirangize turacyayubaka tuzareba uko bimeze kandi tuzi ko tuzagerageza kugira ngo ntibigorane so urumva nk'ahangaha nk'uko navuga rero ubona ko zira ni intebe na bare by'abantu nyine harimo buriya abantu bakunda kwibera muri
harabantu bakunda kwibera muri mu bandi mu bantu benshi cyane pe harimo abantu nk'ivyo mandu umuntu ukunda kwibera mu bantu benshi ingeza numvisha kwibera mu bantu benshi iganire hano ari social akora abandi bantu ushakuza wenda gakira cyakareba icyo kintu cyakareba niba no organize match aba legend aba barakinira hano akaba ashakuza kwireba mu mutuzo muri privacy niho rero ayisazamo VIP lounge yani VIP lounge yubatse nka za vision nko kuri Mbega Arena yubatse kuri ifite ama suite hejo ariko abantu bayicemo akabareba ibyo hasi so niko bimeze rekana aho babiri Which means you call shots one Ronakua Nareva, Ronakua Taravan Jones, whatever is an Amadisha phones. Yeah, kind of never cool. Ndihano, had even lived in Ivashi. Harutun Triano, Kurutu Kuma, as you can see, had need screening about every good tail and Harry, Joby Mazich, Joby Hennemich, and that Dr. Zakovigaruka, one more Kamir Gokano. Let's Monaco to your basket to Kavuka. You got your knee, nosy comedy. Nice. Ah, okay. So, what is the name of the name of the name of the name of the International of the name of the biking hanyuma the name of the name of the name of the name of up cyane muri Amerika of Burayi ndetse naho the name of the name of the name of the name of kandi umuntu wese yakina nubwo yabagitangira so ni umukino mwiza cyane simba n'abantu bazabicaye bafacing a decide bazaba bashobora kubona ibibaho byose muri gym so nimaza ko tuzashira bowling nuko bagomba gushira gym ariko dusanga gym vremire igiye kuba nk'izindi gym zihari tubona si gym bura hara hanze haba ama gym ameze nka ari yahanga afunguye duke gym udashobora gukora hejuru humeka abantu bashobora kujya muri jaramu mukagira neza so you must have said you know what the katuya gym to the katushire bowling agora twixe ngo twashire gym so ni the court kwa switches so the katubahe gym nziza muri phase 2 ubu ngume mwe enjoying ibindi byose starting kwa gatano ndashaka tubanze ko hanyuma rusu dore numubona turi utuntu turi ngombwa cyane ko mwese ndabize mufite muhagarare n'ama companies dore tuzi turi hano nizose izose ni advertising space so iri na hariya ino muri basket ndetse ino kune urumva tushako urumva ko urumva kangaha n'anu zaje ujya buriya mu Rwanda umuntu yaburaga ahantu usohokera just ugiye no kwirebera vugutika nje kwirebera tu ah ngo shobaga soga ugazaga deje ikintu hameze ngawe baze nk'ubu hano hari za MTN hari za Ndeli za Airtel hari gihe.com hari ibintu byose bitandukanye winjiye hariya nka kumwe cyo tubona muri stade tubona za stade za football kuna hari amakampani yari amaze hariya biguha essence ya yespo and so ni kubura ahantu hose muri iyi nzu yacu hose hubatse akunaka muragenda mubona iyi advertising nzu za space iri ahantu hose so ikaba ari za afatanya bikorwa oya ubu tuzareka abantu baze bafate bahibrandingire maze yifata uyibrandingire uko ushaka
ariko icyo gitekerezo cyo kugira ama screens hari umuntu wakiduye numva nicyo pe ariko ntabwo umuntu ama screens yazengurusha hasi bya bibi ahantu umupira ushobora kugera iyo yaba hanze ahubwo haraka ntabwo wejeje izino bwaryo Kali Universe, urumva yari reka tuvuge tugeze aha ngaha screen snap screen yaberetse bwaje cyane nagiye so murabona aha ngaha rero ubona ko agisa nabi flooring nayo tuzahindura dushyireho uburyo hasa nk'akomeza gusa hanze kandi asa neza ubu ngubu biracyameze gutya kubera yuko buriya flooring nicyo kintu cya mbere ukora warangije ahandi hose kugira ngo nyine utangiza uteruriraho ibintu ukatiraho ibintu so we have Kigali Universe Universe ni ijambo rishaka kuvuga ibintu byinshi bije hamwe urabizi ko iri mvuze na Universe ubwayo Universal ikoze ibumbe yose sivuga ngo ibintu byinshi bitandukanye experiences nyinshi zitandukanye zikibumbira hamwe hamwe noneho tukazibrandinga n'umujyi wacu kuko icyo kintu kiri muri Kigali urumva ni nko kuvuga ngo umuntu uzajya uza ahangaha azaba aje yenjoying kabisa Universal yose ya Kigali experience yose ya Kigali so it's a way of really branding isanzu coach ntago nagenda ntakakubajije ndamutsenje nkeneye koga twarashatse kuyikora pisine baratubujije yo nakubona narabikoze kera yari space twashaka kwishyuraho pisine but it seems like bijyanye na regulations z'iniki z'umujyi wacu ntibaremera ko abantu bashobora kujya hejuru y'inzu koga kandi nibyo bishobora kuba ikibazo kuko pisine kugira ngo ube pisine ni amazi menshi so kuyubakira rero ukuntu agera hejuru y'inzu wenda byaba challenging iyo ni basket murayabona ariko aha urabona nk'uko aho hose haba hari ama screens aho urabona ko ari intebe abantu ubundi bazaba bicariyemo sura ngo muri abantu bikundira basket muze mwicare mwiratera basket cyangwa mukina basket mwangiza mute mwiyicara hano munareba ama match ya basket kuko mwe mukunda ari ya so ubu murasa amerwa neza eh la gufutere komane ngo ariko abantu dukunda abantu dukunda NBA mwe mwana turyamye muri Kigali aho dufite turebe arakamwe 24/7 buriya ikintu kibujijwe nibaza geza sasa munani mu mategeko ni ibintu bijyanye na bare bijyanye n'ibiki byose ariko buriya hari gym zikora 24/7 so urumva ibijyanye na siporo bijyanye n'ibindi bintu biterekeranye na ntuza ushobora gusaba uburenganzira abantu bagakora as long as of course uta saving inzoga so hano wazajya bowling urabona so donc ahangaha bazafunga umuryango so iki cyose nk'uko mwakibona ni bowling some lanes n'iki byose abantu bakore bowling hano aro ni arcade Bowling ni umukino wateri ikintu cy'ikibaro aha rero muri aha hari imikino myinshi itandukanye iyi ni indoor golf abantu mutazi golf muzigira hano indoor golf ni golf hari abantu bagiranya izi indoor games bakagira ngo ni video game ntabwo ari video game video game ni umukino ukina ntubiri icyuya ntabwo ari siporo ni qualify nka siporo sibyo indoor sports ni siporo ukina ibintu nawe ukabiri icyuya uvuga ngo iyi ngiyi usetinga neza nk'uko golf ikinwa amategeko namwe ariko usibye ko kuba utari mu kibuga runaka rukingana nka golf ariko ibintu byose ukina n'ubundi babikureka muri screen turabona ngo ishuri ukubita ukina mukora ama competition bikaba neza nk'abantu bakiniye kuri ntuza izaba ya simulation right y'abantu bayijyaho bakambara ibintu
hamano niho bikakujyana ahantu ukajyumva bikumanura bikuzamura bizikiramuvinga ziri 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 myotse arimo amazi so donc zo i room regular damaza akaza n'umwuzu ukagira ngo abantu turwaye za ndwara zo gushidukana turayemera kubyanga so the simulation right so I don't think umuntu arakubwira mbere yo kugira ngo azaba amategeko ati niba uyira gutya urwaye za ndwara zo gushidukana and then hanga ingi vraiment umuntu yemera ko ari umusore yajyaho tukarekura bigenda iyi ni bula cheri mujyaho okay jaho urumva iyi ni bull game ujyaho noneho mukarushaho mu gutindaho tukareba umaraho amasegonda tukareba umaraho amasegonda menshi so utindaho mushiramo muri kabiri so don't yaga muri komenta tukareba nimugira ngo biroroshye se coach ubu niki gishobora kumusunika kikamugusha hirya akaba yakomeye niyo mpamvu iyi matera ibiri ukuntu baba bariye ni ukugira ngo nyine ihite imufate ibyo se n'ubundi mpamvu tuba tubifite amezi kugira ngo nyine tubipime byitondereje Jean Paul ndakwemeye vraiment uwo yitwa Jean Paul ari gukina umukino harya ni umukino witwa yitwa Raging Bull urumva Raging Bull bull ugomba kuguma no umukino w'aba cowboy siko aba cowboy ubundi bakena ama bull bura ukuntu ni sport yo gutindaho kabiri na munani iri kabiri ishobora kugera muri kangahe coach umva turaza gukina ejo turangiza ko kigera muri kanga ko tubonye kabiri toroshye buri so is just na ama games nyine ama it's not for kids all these games are for teenagers and adults kora ko izi ndabwo twara na ama vitesse donc no nyine ramona yuko niri ya mukandano ko nari umuntu gushi kandi reba ni nakuri nge ntabwo nakorera nkaha bivuze ko n'umuntu usumba nawe yajyamo so ama games yose ni aya aba teenagers so abantu bakuru bakeneye kugira memoire aha ngaha turaza tugapima imbaraga z'igipfunsi dufite abantu babaga kubita bakagora ikintu no kubise abandi bayakubita hariya ni inyundo same thing a basket iyi rero ni nuzi iyi nayo ni indo tenisi nayo urakina ukabira icyuye donk uratera hanyuma umuntu uri mu mashini akagusubiza umupira ugaca hariya akaguplasa rwose ukajya hariya ku bantu bakina tenisi iyi ni tenisi ashobora gukina habaye imvura habaye iki kandi ukomeza kugenda neza iyi niyo zone yawe umuntu wamukina wari muri sikirini agukubita umupira ugaca hariya ukarakora ukajya umusubiza gutya ok dufite n'amavidewo uzabona aho iyo se nizo yo kurasana iyo se nizo yo kurasana murumva ibyo bikora so hari game zindi zikiza ama video games zaba zirimo donc zaje zifasha mu buryo bwose as you can see ni experience nyine y'ibintu byose ntabwo byari imvura yagira imvura ikaba yambuza kujya kunezerwa ikaba yambuza kujya kwidagadura urabona nyine nk'utu tuntu twari tumaze igihe kinini imvura igwa ugasanga rero n'abantu bajya kwiterera agapira abantu bajya kugira iki basikete bikanga abantu bakina golf ikibuga kiba cyapfuye buriya abantu dukina golf ikibuga kiba kizima gusa nk'amezi nk'atatu ane mu mwaka wose kuko buriya bwatsi bufata igihe kugira ngo bwere bumere kuriya byose noneho hanzeho hari gusangara nk'amezi abiri gusa kubera n'amawinta azamo n'amasino so niyo mpamvu usanga rero basanga baba bafite indoor golf kugira urakomeza gukina
no mu gihe hanze atameze neza kugira ngo keeping touch yawe. Ini hockey. Ice hockey umuntu akinira kuri iki. Habana bazajya binjirira ariko na hari face two unit tugomba kubaka donc aha also tura para kubaka face two so we are thinking of other things tuzahashira dufite ama ideas amwe namwe nkaye coach tumye standuka dufite ideas zo kuba twahakora nk'ama shop ako dufite na ideas yo kuba twakwagura ntukashira ibikinisho by'abana donc chasset pibi tukaba twabifatanya kugira ngo famiye niziza zigirira hano zigira ariko nanone urabona ni kiraho kizinjirira urako twafunze turango kiraro kizakimenera hano uvuze ko mu kiri imbere nani mpamvu yo kuvuga ngo nibaje na cap donc bagiye guca muri ascensere zitinde ku muri bizwi building iri busy cyane so urashaka guca hejuru bakinjira baza numva tutategura ikintu ese ni icyo abantu bakunjira mu kiraro bagahita basanga kinabo welcoming oya parking iri hasi iyi flavor bari abantu gusa so urimo kirakira ntabwo kizakinyuraho imodoka ahubwo kizakinyuraho abantu it's actually ikintu cyiza kuko abantu batembere hanze biba ari ibiraro bihuza ama building abiri ugasanga building abiri kuko usanga hari hanze parking ziba ziguye ugasanga kugira ngo ujye gufata imodoka ya house park angaha wakure hejuru inzu ugace hejuru ukajya mu yindi kandi utarinze guca ahantu hageze so it's the idea behind all this yani baza ko aha rero duhagaze hamwe na handi hirya na biritse ya gym ho ni phase 2 bidukundiye kuko ubukenye ikintu cyonye cyo kera dutinza ni shipping pay shipping iratinda za nuza muri customs bigatinda cyane cyane mu mbasa y'ibintu bishikira ko basigaye bafite ibintu byinshi bigatuma biba ikibazo so bitewe ni bitinze neza we are planning to launch hangana naho mu kwa gutangira jundi tura dutangiye usani babona operations za 1 May phase 2 muri July ariko nyine gutangira hano tuzatangira muri May biragiye sanga basket football bar restaurant ama suites ama lounge za arcade za indoor tennis byose mwabonye byahageze byo bizatangira ejo bundi twari no gutangira but tugiye mu gihe cyo so we have to wait to do focusing tenge tu baki na mu kwa kali ya tangire za kwa libyo kira ngo mbashimire cyane kwa mwaje nyine kudusura nubwo ikiri shanti so and again abantu baza kubona wenda mwanditse inkuru n'iki abantu benshi mwarabe dusabye vraiment mwadusabye kuza kenshi yati naje ngafata ari yaje batari nkuko nabwiye mwabonye nakazi kenshi kandi 99% y'ibintu byinshi biranga hari bo twavanye hanze se niyo mpamvu byadufashije kinini twagira ngo byuze nimuza muzire rimwe dukordone neza kuko tuba twafunze ari kugira ngo abakozi bakore neza so urumva ko mwaje murakoze n'abantu babona n'inyandiko nibyo mwanditse please murenzeho yuko it's still ongoing ntabwo ari launch ntabwo ari launch ni to launchinga nibaza ko nabandi batangazamakuru business institutions zose zizaza so we now launching ariko nuko mwe mwifuje kuza kora process ibintu bigeze so ni hano ibintu bigeze mwakuse cyane kuza and mu gihe gito rwose kwa gatanu gutangira tufisa ko ahantu haba abanyarwanda kandi haba abanyarwanda bose muze tunezerwe dukora siporo
kandi dufite n'ahantu dushobora kwakirira n'abanyamahanga tukabirika icyo twita the Rwandan experience cyangwa se the Rwandan twereka Rwanda universe cyangwa se sanzure rya entertainment na sport muri Kigali. So murakoze cyane. Kocha ariko mbere ko nagenda hari engineer twabonye iruhande rwawe waza kubaza wahoze ubaza ibintu byinshi maze tumeze bite bigenda bite engineer katatwibwiye ibyo byagenze bite. Nitwa Calvin John. Ni Calvin John. Nabibwire nawe. Nje nitwa Calvin John. Ni njewe uri behind nanone ibi bintu mbifata. Bikurikirana umunsi ku wundi. Bikurikirana umunsi ku wundi inyubako yose zino materials zose ni njye uba waragiye nkazitamo nabwo bizakiye muri process ya administration yose no kugeza aha ngaho biri every day Kigali Universe. Kuba muri umuntu w'umunyamafaranga ntayo ufite koko yego yiryi mu nzu y'Imana n'umugisha urawubona cyane. Ni umunyemari coach gahe twaganiraga dutembereza inyubako ya Kigali Universe inyubako mwabonye izagikorwamo ibikorwa bitandukanye giganjemo ibikorwa bya siporo n'imyidagaduro nko babonye hano ndi mu kibuga cya mini football cyangwa se umupira w'amaguru ariko ikibuga gitoya abantu bashobora kwidagadurira bakina aga football bakina umupira nyuma y'akazi basohotse ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye dutembereje kandi ikibuga cya basketball aho abantu bashobora kuza bakajya bakinira sport bakinira basketball bisanzuye kandi nta kibazo na kimwe bafite yaba igiterwa n'imvura ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye dutembereje kandi ahakinirwa imikino itandukanye irimo indoor tennis, indoor golf aho umuntu ashobora gukinira imikino yose ndetse na za video games aho umuntu ashobora kurasira aho umuntu ashobora gukina basket yo mu imbere aho nta kibazo na kimwe ushobora kuya. Ni inyubako Kigali Universe iherereye hejuru ya Chic benshi inyubako murayizi cyane ya Chic ikorerwamo ibikorwa bitandukanye byiganjemo iby'ubucuruzi. Ko Kigali mu kiganiro yahaye MIE yavuze ko n'umushinga watwaye amafaranga atari make ariko kandi yizeye ko ushobora kuzunguka ijana ku ijana bitewe n'intumbero z'igihugu ndetse na politiki yo gushyigikira imyidagaduro na siporo muri rusange. Yavuze ko kandi uyu ari umushinga yatekereje igihe kinini cyane yatekereza ko ushobora kuzagira ingaruka nziza ku myidagaduro na siporo mu Rwanda. Coach Kigali mumenyereye muri 155 AM Entertainment irebera inyungu z'abarimo Bruce Melody uri kubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Element ukubutse muri Kenya ndetse na Loscana hamwe na Kenso uherutse gusinya mu minsi ya vuba. Coach Kigali ni umunyemari benshi muzi ku izina rya Karomba Gaelle akaba ari umwe mu banyemari bazwi cyane imyidagaduro nyarwanda bitewe n'ishoramari maze kugaragaza mu myaka isaga ibiri. Danny Rwema ni MIE Empire reka dukomeze kubana.